I'm really satisfied and happy and clear. We wanted a different approach, and we have got that. It's always you have to find out when you're coming in the club. You have to get the place now. Kwinjira mu buryo butandukanye kandi twabigezeho. Buriya akenshi buri gihe iyo uje mu ikipe hari ibyo ugomba gushaka cyangwa se kubanza kumenya, ukamenya abakinnyi ufite, ukamenya imyumvire y'ikipe. Ni ibintu byanuwe cyane uburyo twitwaye kuri Brentford. Buriya ntabwo ari bwo buryo numvaga nshaka gukina n'umupira. Ndashaka kubona ikipe, ndashaka kubona abakinnyi bahatana cyane, ndashaka kubona abakinnyi batuma tuvuga kuguhatana kwabo bitari ukuza kuvuga uko twahanahanye umupira gusa. Ibyo ngibyo ntabwo bihagije. Icyo gihe rero bigusaba n'ubundi kwirukanka cyane n'ubundi, kandi ntekereza ko twabibonye uyu munsi mu kibuga. Navuga ko dufite inzira ndende yo kugenda. Iyo uri kubaka ushobora kubaka n'undi ushingiye cyangwa se uhereye inyuma. Rimwe na rimwe hari ubwo uzana amashusho akabikwereka, nk'uyu munsi amashusho aricyo ari butwereke. Ariko twatangiye inzira y'ibyo dushaka kugeraho. Haracyari akazi kenshi ko gukora, haracyari imirimo myinshi, kandi ibyo ngibyo nibyo tugomba gukoraho. Ndetse nizera ko ubungubu noneho umwanya turimo urumvikana. Buri gihe icyo dushaka ni ikipe n'umwuka wo kurwana cyane. Ibyo nibyo twifuza. Dufite squad nini, ndetse dufite n'uburyo bwacu bw'imikinire, ariko tukagira na plan ku mukino. Icyo gihe rero ureba icyiza akaba ari cyo uhitamo mu mukino ugiye gukina. Ibyo rero nibyo twakoze uyu munsi kugira ngo dukuremo Maguire ndetse na Cristiano, ndetse tunabikora kenshi mu buri mukino dufata ibyemezo. Uyu munsi rero hari abakinnyi twahisemo, ariko nko kuwa gatandatu wenda bishobora kuza bitandukanye. Dukeneye squad kuko dufite imikino myinshi yo gukina. Rero niba duhisemo ikipe muri squad yacu, twese tugomba kuba turi hamwe, ndetse hamwe ni squad dushobora kugera ku bintu byinshi. Icyo cyizere cyo ndagifite cyane. Nibaza ko byose birareba buri wese ahangaha, ndetse n'umutoza nawe na twese tugomba kubirebaho. Buriya umuntu afite uburenganzira bwose ku ikipe, abafana, kandi iyi ni ikipe nini cyane ifite n'abafana benshi cyane mu by'ukuri. Rero ibyo ni ibintu tuba tugomba kurebaho cyane. Tugomba gukora nk'ikipe uko byagenda kose, ndetse buri wese ku giti cye agatanga ijana ku ijana byose afite buri munsi. Ibyo ni ibintu biri ngombwa kandi bikwiriye, haba kuva ku mutoza ndetse n'ikipe yose muri rusange. Ntekereza ko Cristiano ashobora kubibona. Ni umukinnyi wagize kariyeri nziza cyane, yahuye n'abatoza benshi batandukanye, yakinnye amasitiri atandukanye, yabaye mu masisitemu atandukanye, kandi bose akitwara neza cyane. Si kuki se atakwitwara neza noneho no muri sitire yanjye y'imikinire, kandi yahuye n'abatoza benshi. Kandi kuri njye imyaka afite ntabwo ari ikibazo kuri njye. Niba uri muto ukaba uri mwiza, cyangwa se ukaba uri mukuru, nanone ukaba ukitwara neza, nanone nta kintu ntwaye uri mwiza. Nizerera mu bushobozi bwa Tyrell Malicia. Nibaza ko uko imikino igenda iza bigenda bimuzamura icyizere, ndetse ntekereza ko n'ubundi bishingira cyangwa se bihereza imibare myiza ikipe. Nk'uko nabibonye uyu munsi uburyo abakinnyi bitwaye, yaba we na Jadon Sancho na Marcus Rashford, urabibona ko bazazana imbaraga nyinshi cyane mu mukino, ndetse bashobora no kuba baba izindi ntwaro ziremereye cyane twakwifashisha akenshi gashoboka mu bo twahangana nabo muri defense zabo. Ntekereza ko dufite umwanya ndetse n'icyumba kinini cyo kwiyubakiramo ndetse no kuzamura urwego rwacu nk'ikipe. Dufite ibyumba byinshi mu by'ukuri byo kuzamuriramo ubushobozi bwacu. Nizera ko uyu munsi byagenze neza kuri Heron, twese tuzazamura urwego rwacu. Casemiro ni umukinnyi watwaye ibikombe byinshi muri kariyeri ye, azi inzira byanyuramo kugira ngo utsinde imikino, ndetse yewe noneho akamenya n'inzira wanyuramo kugira ngo utware n'ibikombe. Dufite abakinnyi benshi aha ngaha batwaye ibikombe byinshi muri za kariyeri zabo, nawe rero agomba kuza akaba umwe muri abo ngabo mu ikipe, ndetse bazi neza kandi bakanumva uko watsinda imikino. Uyu munsi rero twabikoze neza cyane,
uramutse ushatse kubigereranya n'ibyo twakoze mu cyumweru gishize, twateye intambwe igaragara cyane. Ibyo rero nibyo tugomba kuzana buri munsi kandi tukanabizana muri buri mukino. Nibaza ko ibyo Lisandro Martinez yakoze n'ibyo n'ubundi yagombaga kuzana muri Swad. Njye nkunda kumwita Clinton, ni umukinnyi wo muri Amerika y'Amajyepfo, ni umwe mu beza batanga byose bafite. Afite byinshi yazana kuri Swad ndetse no muri ikipe, ariko ntekereza ko nanone twabonye urugero nk'umukino yakinnye na Brighton. Yari ahari, yazanye uburyo bwiza mu mikinire, n'uyu munsi niko byagenze. For example, in the first game against Brighton, I thought also there he brings a really good performance.